makuru y'umugoroba ndagarukanye magato ku magambo yavuzwe na Pastor Mpyisi Ezra aho yavugaga ati abatutsi bahunze muri iki gihe ese bahungira hehe niki cyaba gituma umusaza nka Mpyisi yumva ko abatutsi bakongera guhunga ni mukanye rero ndagaruka kandi ku matora yo muri Kenya aho byemejwe ko ejo ku munsi w'ejo kuwa mbere tariki ya 22 ababajwe cyangwa se abataranejejwe nuko amatora yagenze bwo ndavuga ku ishyaka cyangwa se kuri coalition ihagarariwe na Raila Odinga coalition yiswe Azimio la Umoja Azimio One Kenya abo rero bakaba bazageza ikirego cyabo mu rukiko bavuka babo bakavuga ko bamaze gutegura inzandiko reka rero ngarukiye kuri aya makuru mu magambo avunaguye nsubira inyuma ntangirire kuri iyi nkuru reka yenda mpere kuri iyi nkuru ya Kenya ne kubanza ya Pastor Mpyisi ndagaruka mu kanya iyi nkuru ya Kenya na matora yabo hashize igihe amatora yabaye ku itariki ya 9 munsi turi ku itariki ya 21 ariko ibarura ryarabaye gutangazwa byaravuzwe ku itariki ya 13 mumbabarire nako nyuma y'icyumweru kimwe amatora abaye nibwo batangaje ibyavuye mu matora hari kuwa kabiri ubu rero ikindi cyumweru cyose nyuma y'ayo matora avuzwe cyangwa se havuzwe ibyavuye mu matora ba Azimio la Umoja One Kenya ariyo coalition ihagarariwe na Raila Odinga bavuze ko bari bugeze ikirego cyabo mu rukiko kubera ko batanejejwe nibyabaye nibyavuye mu matora ndetse nibyaranze isomwa nibarura ry'amatora ibyo bikaba bibaye nyuma yaho bavuga ko hari pourcentage zirenga 100 zagiye zitangwa handi bakanavuga ko hari abantu batuye umukuru w'igihugu gusa ariko nibatore abadepite bikibazwa rero ko ari ibintu bya fake byari biteguwe cyangwa se barabaje amajwi atarayukure handi bikavugwa ko hari ibiro by'itora bigera kuri 100 ngo bishobora kuba byarahereje amajwi yabyo mu ibarura ariko bitazwi ibyo rero byose biracyari amagambo tuzabyumva mu rubanza ruzacibwa n'urukiko rw'ikirenga rwa Kenya nongera nibutse abadukunda ko cyangwa se abadukurikira nubwo nigeze kubigarukaho mesi yashize byarabaye ntabwo ari gitangaza ko muri Kenya baregera urukiko rw'ikirenga ndetse ubushize bararegeye ubwo baruregeye nibwo matora yari ni Uhuru Kenyatta yarimo ari hanganye na Raila Odinga n'ubundi urukiko rw'ikirenga rwaje gusanga rero usanga harabayeho amanyanga cyangwa se bitaraciye mu kuri nk'uko byari biteganyijwe basaba rero yuko basubira muri mu matora uretse ko icyo gihe Raila Odinga yanze gukomeza kujya kongera kwiyamaza bwa kabiri ubwo rero insinzi ijya kuza kwa Uhuru Kenyatta reka ngaruke kuri Mpyisi Ezra aho yavugaga yuko abatutsi badafite aho bashobora kugana ubu haramutse hari impamvu hari ikibaye muri ino minsi cyangwa se muri iki gihe ibyo akabivuga ariko atanga urugero rw'aho bigeze guhungira mu minsi ya mbere igihe hari ikibazo cyabo mu Rwanda mbere yuko nkomeza cyangwa kugira icyo nyivugaho iyo audio reka mubanze mu mwiyumvire cyangwa se iyi video ya Pastor Ezra Mpyisi ni mukanya ubu mu Rwanda hongeye kuba ibyago biragatsindwa ntibikabe ariko biramutse bibaye abatutsi tugahunga twahungira he wajya muri Kenya ntiwumve bihari wajya muri Uganda wajya muri Tanzania abo duturanye mbwiraho abahunga bari bo bose bahungira he kandi ibyo bihugu nkubwiye nibyo twahungiyemo abantu ntibafite ubwenge bwo gutekereza Burundi bwaratwakiriye ubu wajya mu Burundi
Kongo yaratwakire wajya muri Kongo. Kenya yaratwakire. Ntureba uko bimeze. Uganda. Ntureba uko bimeze. Hanyuma rero yabanze umbwire aho mwahungira. Imana ntabwo gukorera icyo ugomba kwikorera ubwawe. Nguwo Pastor Ezra Mpyisi rero bamwe baravuga bati ese niki gishobora kuba gituma umusaza Mpyisi atekereza kuba yahunga ese umuntu w'imyaka ijana koko aracyatekereza guhunga ariko dufashe muri context yavugiyemo ibi bintu cyangwa se bwo yavugiye mu ijambo nibaza ko atari we wenyine wivugaga nta ndetse nta nubwo nawe yivugaga ubwe yavugaga ati kera abatutsi barahunze ubwo hari ikibazo mu Rwanda batwikirwa basenyerwa ariko bagiye Burundi barakirwa bajya muri Zaire Rio Congo ubu barakirwa bajya muri Burundi muri Uganda barakirwa bajya Tanzania barakirwa avuga na Kenya kuko we yarahagiye niho yagiye cyangwa se yahabaye igihe kinini ndetse n'abamwami hamwe n'umwami ibyo byose ni ukuri kandi bakiriwe neza barakora abandi barahinga abandi bariga abandi barigisha uyu munsi aribaza ati se baramutse hari ikibazo nonaha bashobora kujya hehe jewe sinibaza impamvu bashobora no guhunga kuko yenda na mbere ntibari barabiteganyije yenda ibyo byabaho sinabatutsi gusa n'abahutu bahunga ariko noneho ikibazo gikomeye cyane ntabwo ari icyo kuba abatutsi ubwabo bashobora guhunga cyangwa se abahutu bashobora guhunga ahubwo ikibazo cyo kuba uko yabivuze ati ubu mwajya hehe ntabwo ari ukuvuga ngo nuko hari ibyo bihugu biracyahari n'uyu munsi ariko arabaza ati babakira icyo atavuze ni impamvu badashobora kubakira cyangwa ni impamvu ashidikanya ko badashobora kubakira ni nko kuvuga ati bane mu mateke ahantu ibyo aho bagomba kuba barabakiriye kera barabafashe neza barabakirije amaboko kabiri bavuga ati muri aba victime murarengana reka tubakire ubu noneho aravuga ati murebe muri Congo bashobora kubakira ntabwo arabivuga mu gihe ndabivuze mbere gatoya ariko abivuga ariko n'abantu bavuga bati imvugo z'inzangano zishingiye ku moko y'abatutsi abatutsi badashakwa muri Congo ziri ari nyinshi cyane ibyo akabivuga mu gihe mu Burundi bigeze nubwo ho hariyo n'abatutsi n'abahutu mu gihugu cyabo ariko hari igihe bigeze kuba ku ngoma ya Kagame ko hari ikibazo cyo gukeka abantu batutsi ndetse bana babona akavuga ati murebe niba atari bamaneko atari cyo kibagenza bantu b'Imana banyarwanda banyarwandakazi nubwo Mpyisi atavuze ku mugara avuga ati eske wajya muri Congo wajya Tanzania wajya ni nko kuvuga ati muzi byo muzi zina ribi byatugiyeho kubera Kagame muzi uburyo twanzwe mu karere Congo twakwirwa tuyitindaho Zaire ya Mobutu na ya Tshisekedi nona mwakwirwa mwibaza impamvu ari ikibazo kwa Museveni na harahavuga iri audio ntabwo ari nshyashya cyane ariko aho yabivugiye hose hari mu gihe umabano wacu na Congo na Uganda Burundi Tanzania ndetse na Kenya umeze nabi ntabwo nakwirwa njya ibi ntabwo bikeneye analyse nyinshi cyane icyo bisobanuye ni ukuvuga ngo icyo Mpyisi yavugaga avuga ati tubanye nabi n'ibihugu byose yende icyo atakoze kubera igihugu arimo njyewe nashobora gutinya kuvuga niho kuvuga ati murebe ukuntu Kagame yangije ububanyi n'abaturanyi ku buryo umuturanyi atwikeka atureba ntatwiyumvemo ndetse akanadukeka amababa amabinga akavuga ati aba bantu ni ba nyirabayazana bafite ibindi bahishe bafite ibindi bashaka gukora
niko nicyo yashakaga kuvuga murebe uko tubanye no Burundi none si byo ko nta bundi butegetsi bwize kwa mu Rwanda uretse bwa FPR umubano mubi no Burundi wabure wabazande nta bundi butegetsi twagize kwa 94 kugera 2022 uretse bwa FPR umubano mubi na Congo umubano mubi na Uganda umubano mubi na Tanzania umubano mubi no Burundi na Kenya mwabubazande nakaga nakaga abanyarwanda gusa twebwe turabivuga tukavuga taha imana turengera imana kandi nigeze kumva president Museveni avuga ati abagande bafite inzira y'ubusamo ati ibintu byose baravuga ngo katonda jali katonda jali niba ari katonda jali katonda whatever bese ngo imana irahari natwe nuko tumeze sige dutunze amaso mu ijuru gusa ariko twibuke ko yabaye imana yarasanze turi abantu bakwiriye kurebererwa n'imboni zayo gusa tudakoresha ubwenge bwacu ntabwo yaraduhaye umuntu niba yaraduhaye amaso niba yaraduhaye amazuru niba yaraduhaye amatwi yo kumva n'amaguru yo kuvuga n'amaboko yo gukora n'amako amaguru yo kugendera n'amaboko yo gukora dusaba imbaraga aho dukwiriye kuzisaba ariko dukoreshe n'ubwenge Imana yaduhaye mukomeze mugire ibihe byiza reka mbasubirize ikiganiro cyaciye kuri Radio Teme nakoresheje nakoze kuri Radio Teme naho ubutaha rero na hejo nako ejo nzagaruka kuri ariya kuri kira kirego cyo muri Kenya ndetse ngaruke no kubasirikari b'u Burundi muri Congo mwakumenanye turashimye Jean Paul na ubutaha bizivuga ziti mudakamera umuntu wacu nubwo bwose nabonye ngira ngo bari kureba amashusho ari kubibona niba ari ukwambara utuntu tugufi aba bantu bacitse urukiko bate nababitindaho ariko nta n'uwabashyirishamo gusa mwabibonye nyine ko ari inshuti ze uyu mugabekazi Lilian icyo wamumenya nk'uko yagiye abyivugira mu biganiro bigiye bitandukanye akora ubucuruzi bwa rike avant de clore mon propos permettez-moi de remercier notre communauté, la SADC, pour sa solidarité avec le peuple congolais au moment où notre pays est victime d'une agression lâche et barbare de la part de son voisin, le Rwanda. Kuri uyu mugoroba intervention brigade FIB muri Congo ishobora gutangira imirimo yayo cyangwa se ishobora kongera gutangira imirimo yayo Tshisekedi Fache cyangwa se Felix Antoine Tshisekedi ntabwo yari yiminwe ubwo yatangizaga inama yo ya SADC yabereye Kinshasa ku munsi w'ejo ndetse aho yatunze urutoke ku mugaragaro ubwo yafataga inkoni y'ubushumba ku buyobozi bwa SADC atunga gatoki nyirabayazana Kagame kubijyanye no kuvogera umutekano wa Congo mu bindi mu Rwanda ndaza kugaruka ku ifungwa rya Liliane Mugabekazi aho bavuze ko yambaye ibidakwiye umuco nyarwanda ukaba ushobora kuba uri mu bihano cyangwa se mu byamana byaha mu bitabo by'u Rwanda Nongeye kuba ikazi rero bakunzi b'ikiganiro uyu munsi nitwashimye Jean Paul mu kiganiro cy'uyu mugoroba turi ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 8 umwaka wa 2022 ikiganiro cyacu kiraza kwibanda kuri izi ngingo maze kubabwira mwumvise n'amajwi amwe turi buze gukoresha muri ikiganiro ariko mukanya ndaza kuyabaha mu buryo burambuye ikiganiro cyacu rero kiratangiye nongere mbaye ikazi aho muri hose muri ikiganiro uyu munsi
Nangene mbaikaze muri studio za Aditeme mu gihe rero ntarabashyira haya majwi kuri biriya biganiro cyangwa se kuzirangira ngo zindi turuze kuganira ndagira ngo mbanze ngo ku nkuru ntarebuze gutindaho cyane iriya FIB cyangwa se Force Intervention Brigade akabari brigade igizwe ni abasirikare bavuye mu bihugu bitatu South Africa Malawi ndetse na Tanzania iyi brigade yavuze ko cyangwa se bavuze ko bagiye kongera gutangira bashobora gutangirira imirimo yayo mu minsi ya vuba ndetse ibi bikazakorwa ubwo zagena amasezerano na UN Secretary General kubwo niyo birumvikana ko kubijyanye na BG cyangwa se funding y'uyu mutwe ariko inkuru nyamukuru nuko bagiye kongera kwactiva uyu mutwe wa gisirikare cyangwa se iyi Force Intervention Brigade izwi ku izina cyangwa se kuri abbreviation ya FIB igizwe n'ibyo bihugu bitatu basirikare mu gihugu bitatu maze kubabwira ariko iyo kuyivuga yonyine utibukije amateka yayo mu minsi yashize cyangwa se mu myaka yashize ntabwo yenda byafasha bamwe mu bakunzi bacu batigeze bankurikira kuva icyo gihe muri za 2013 ubwo iyi mutwe warwanaga intambara mu karere ariko kuba mwe tumaranye gihe tumaranye imyaka yagera kuri hafi 10 murabizi ko iyi twayitinzeho cyangwa se nayivuze nubwo yari kuri platform yindi radio ariko uyu mutwe si mushya kuri mwembe FIB ni umutwe washyizweho mu bice mu myaka y'2011 ni umutwe washyizeho na ONU aho bavugaga ko bashaka umutwe uzakora offensive mwibuke yuko ONU nubwo iri muri Congo cyangwa se bano mu bindi bice haba muri South Sudan cyangwa n'ahandi ntabwo bafite mandate abenshi ntibagira mandate ya offensive cyangwa offensive ntabwo mbese bashobora kurwana barasane kumugaragaro ahubwo mandate yaone kenshi ikunze kugarukira kuri protection ya civilian nubwo nabyo ibyo dushobora kubijyamo impaka niba koko ba protection na civilians cyane cyane ugeranye n'ibyo bamaze muri Congo n'abantu bakomeje kuhapfira ariko nibura mu gitabo nicyo byanditswe bivuga ko abasirikare babona kenshi bakunze kuba ari protection ya civilians mwibuke no muri gihe muri genocide mu Rwanda igihe minuware yabaga mu Rwanda hari iyo mandate ndetse bimwe mu byo Dalere yavugaga ko batashoboraga kurwana cyane cyane ko bavuga ko iyo mandate batayifite bakabahugo ngo ibyabo bigarukira gusa guproteja abasivile cyangwa se no kwiproteja ubwabo iyi FIB brigade rero ya ibiri muri Congo igizwe n'iyo mitwe nako n'abasirikare mu bihugu bitatu South Africa, Malawi na Tanzania iyo ifite mandate itandukanye n'iri ya MONUSCO yindi ifite mandate yari ifite mandate reka mvuge nti yari ifite mandate yo gukora offensive munabyibuke ko rero ari naho nasoreza ariyo yakoze operation offensive kuri M23 igihe Kigali nayo yishyigikiri inyuma yayo n'uyu musirikare ubutari mugaragara muri imisi yo muri KGP wafunzwe kubera maherere witwa Kitoko nawe icyo gihe yarabirimo baza kubeshya M23 yuko bagiye kuyitabara cyangwa se ngo niyemererwane na UN ariko ko bayiri inyuma ibyo ntabwo bashoboye kubyubahiriza ahubwo bakomeje kubashoka kugeza ubwo iyi FIB yabarashe barasumbirizwa nk'uko barundi babivuga cyangwa se barushwa amaboko nibwo yacitsemo ibice mwibuke ko ari nabyo byanaturutsemo ibi bice bya M23 bibiri kimwe cyari kiyobowe cyangwa se cyagiye muri mu Rwanda cyahungiye mu Rwanda ubwo barushijwe amaboko na FIB kikajyana n'uwitwa cyangwa se umuyobozi witwa Baudouin Ngaruye ikindi gice cya Sultan Makenga kikaza kujya muri Uganda. General Makenga rero nyuma yaho murabizi ko muri 2017 yangiye kongera gusuganya cyangwa se kwisuganya gasubira muri Congo. Ibi rero bikaba byaraturutse cyangwa se byaraviriyemo iyi ntambara murimo kubona muri no minsi muri North Kivu. Iyo FIB ubwo yabarasaga
bara tatanye bamwe bajya mu Rwanda abi Rwanda n'uyu munsi bakizwe ikibungo barabuzwa buzwa bajyana hirya no hino ariko leta y'u Rwanda ishaka gushaka indi mitwe yo kwihisha mu bindi ngo ivuge ko ngo abavuye Uganda aribo baterurwa aribo batera Kongo nako ariko ibi byose bikaba byaramaze kumenyekana mwarabyumvise mudetse muraza kujyuva muri discours ya nde irambuye ya president Tshisekedi aho atungurutoki aho ikibazo kiri kuri aya makuru rero reka tubitegereze nzakomeza kubigarukaho mu bindi biganiro biri imbere uko iyi development iyi brigade ikomeje kujya ndetse nta kindi kinini ibikoresho birahari equipment zirahari hasigaye funding zene nukuwa ngo bayaktive baraba bashaka amafaranga ariko nta bindi bisigaye inkuru nakwita ko ari nyamukuru ariko yenda ntabwo ari nayo nyamukuru ku niyo president Tshisekedi ni jambo rya president Fachi cyangwa se Felix Antoine Tshisekedi yavugiye mu muhango ejo ku 17 ubwo yafunguraga ku mugaragaro inama ya SADC abwo yasimburanaga ku buyobozi bw'iyo nama na president Chakwera wo muri Malawi warusanzwe wo muryango wa SADC uyu munsi rero iyo nkoni kabana yarahawe Tshisekedi guhera umunsi wejo uyu munsi rero niwe uyoboye SADC community ibya ihererekanya bubasha cyangwa se ibihererekanya y'inkoni y'ubuyobozi sicyo nshaka gutindaho ndagira ngo dusubire kuri iri jambo rya Felix Antoine Tshisekedi muri aya magambo ye noneho nze kugaruka gato kuri iri jambo ni mukanya avant de clore mon propos permettez-moi de remercier notre communauté la SADC pour sa solidarité avec le peuple congolais au moment où notre pays est victime d'une agression lâche et barbare de la part de son voisin le Rwanda. Nos remerciements appuyés à la République d'Afrique du Sud, la République du Malawi et la République unie de Tanzanie, dont les vaillants soldats partagent leur sort avec les nôtres au prix du sacrifice suprême pour que la paix revienne dans la partie est de notre pays. Je vous souhaite, Excellence, Madame et Messieurs les chefs d'État, Majesté, je vous souhaite, disais-je, de bons travaux et encore un excellent séjour à Kinshasa. Je vous remercie. Mesdames et Messieurs, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a donc clos son discours d'acceptation. Il est le président actuel de la South African Development Community, SADC. Il va présider au destiné de cette organisation. Kuba tumva ururimi rw'Igifaransa rero nta kindi kidasanzwe Tshisekedi avuze uretse kuvuga ati ndashimira ubwo yari arimo avuga discours ijyanye n'umuhango wabazanye ariko arongera ba generals aravuga ati ndagira ngo mfate uyu mwanya wo gushimira ibihugu Tanzania South Africa ndetse na Malawi turi ku butaka bumwe turwanira cause yo kudefend the integrity y'iki gihugu dufatanyije guhangana n'ibibazo bya Congo ubu bumwe yavuze ntabwo ngira ngo ntinde kuri iri jambo ryonyine ubwari ndagira ngo mutinde kuri iriya standing ovation cyangwa se uburyo yakomewe umashyi cyangwa yashimiwe n'abanyekongo uburyo
banejejwe no kumva ano macyangwa se asita avuga urwanda no muri agresiyo yarwo ibi bikwereka support gushyigikirwa president Tshisekedi afite cyane cyane iyo atunze urutoki umwanzi wa Kongo reka nongere nsubire inyuma gatoya kandi nongere nibutse abadukurike ko bushize negeze kubikora mu kiganiro muri mu Giswahili ni ibintu bikwiriye kugarukwaho inshuro nyinshi cyane ku activiste bo muri Centre Afrique iki kintu president Tshisekedi yakoze ntabwo tugomba kugifata lightly cyangwa se ntidugomba kugifata minenembwe nk'abarundi uko babivuga abarundi bavuga ati mu minenembwe minenembwe ntabwo tugomba kugifata donc nk'ikintu cyoroshye kubera yuko mwibuke ko izi invasion cyangwa se izi infiltration zatangiye kuva muri 1996 yes bamwe mushobora kuvuga muti byari bifite justification muri 1996 kubera ko hari intera hamwe zari zaragiye muri Congo ariko ntizarekeyeho ntabwo byarekeyeho n'igihe icyo kibazo cy'intera hamwe cyasaga naho cyarangiye ndetse n'ibitero byaturukaga muri Congo byasaga naho birangiye ndetse na Kagame ubwe cyangwa se Louise Mushikiwabo kiri ministre w'ubanyi n'amahanga James Kabarebe ari ministre w'ingabo bagiye muri parlement ubwo baravuga bati FDLR ntikibaho ubwo nasimbutse navuye kuri icyo kibazo cy'intera hamwe bijya ku mitwe yitwaje intwaro ya FDLR na Zalire n'ibindi ravuga ati twarayisenye twarayikubise byararangiye ibyo leta y'u Rwanda yakomeje gufreminga intera hamwe cyangwa se imitwe itemewe cyangwa se abateza umutekano muke w'u Rwanda byageze aho nabo ubwabo rivuzivuzi ryabo muri parlement baravuga bati byararangiye nta power nta kabaraga bigirira yewe Kabarebe waraho muri parlement avuga ati ndeka mbabwiza ukuri ubwo yagiye gushaka amafaranga cyangwa se ku briefing parlement FDLR nubwo yagera ku butaka bw'u Rwanda ntiyahamara na minota yavuze iminota nta minota ishobora kumara ku butaka bw'u Rwanda ibyo ni admission bikoreyewe ku giti cy'abavuga ko FDLR yacitse intege ni ukuvuga ngo n'impamvu yo kujustifia izi ntambara zabo ntayihari kubera ko ubwo bubasha bavuga cyangwa se iyo threat bavuga ko ntayihari kuko bacitse intege nta n'ikintu bashoboye uyu munsi rero kugira ngo bashake kujustifia iyi invasion bavuga ko ari itewe n'uko bafite ubwoba bwa FDLR ntabwo nibaza ko hari umushobora kugura icyo kinyoma ni nayo mpamvu president Tshisekedi ejo muri SADC yavuze ati ndashimira abaprezida n'ibihugu bitatu South Africa Tanzania na Malawi kubera ko abasirikari babo bari kuri ubutaka bwacu ni nko kuba ati turamene amaraso hamwe kuri ubutaka bwacu kandi ntabwo bifashe for granted ntabwo bifashe ko mbese avuga ati ni ibintu bisanzwe cyangwa se ntiyabihaye agaciro uburemere bikwiriye aravuga ati mu gihe turimo duterwa n'igihugu cyangwa ni invasion barbarique cyangwa ikibandi iva mu Rwanda abasirikare dufatanye runana ahangaha kuri ubutaka bwa Congo muze kureba madame Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan subuko mu mashyi gusa n'umutwe ya nodingaga yerekana nawe abishyigikiye cyangwa se yemeranya n'iyi discours ntabwo ari ukomashya kumaga mu mashyi ariko ukabona ko yemera iyo recognition cyangwa se iryo shimwe kuri abo basirikare ni ukuvuga ko nawe iyo discours ntabwo ari discours yo kwinyora ntabwo ari ibintu ni ibintu byafashe standing ovation kandi ndagira ngo nayo nyishyireho gusa mu minota mike muze kumva uburyo umwanya abari muri iyo nteko bakiriye iryo jambo yavuze asoza namwe ubwanyu mwibere abajije reka rero mbabwire ibi bintu mvuze ibi ari byo kuba bagiye gutangirana amasezerano hagati ya secrétariat général ya ONU ku bijyanye n'iri ya force intervention brigade yaba ari kuri iri jambo rya president Tshisekedi yaba ari consistency
kuguma Tshisekedi avuga atunga urutoki aho ikibazo gituruka. Ibi byose bikwereka ko uyu Kagame afite ibibazo yiteye ubwe kandi ntabwo kwiriye kubabarirwa ko niwe wabyiteye kandi ingaruka zabyo azayibona. Ndabizi ko bavuga ati ndaribwa ribwa umutekano wacu ariko ni ikinyoma n'urwitwazo kandi ibyo noneho bibaye mu gihe ingabo z'u Burundi zo zimaze kugera muri Sud Kivu, zamaze kwinstara, zamaze gutangira kwitegura kuzakorana operation hamwe n'ingabo za Congo. Mwibuke ko iz'u Rwanda zo bavuze ko zitazarepresentinga uriya mutwe wa East African Community. Ni ukuvuga ngo nta n'ikindi ubu sinzi ko hakenewe n'izindi ngabo zidasanzwe. Niba hari hizo za FIB bagiye kuyactiva, niyo yirukanye iriya mitwe wa M23 kiriya gihe, kandi Leta y'u Rwanda yari yihishe inyuma yaho ivuga ati turaje ariko nyuma itinya ko yakwisanga iri kuri za sanction, ihita yihisha inyuma y'umusozi abagi bigiremo ingorane niba ari aba M23 n'uyu munsi bikaba bafite ingaruka. Tshisekedi rero icyo navugiye ko ari uwo gushimirwa, atari ibyo kwirengagiza cyangwa se ngo tubyinyore tubyirengagize gutya gusa. Nuko nta mu president nuko nabivuze nabisubiremo kandi nongere mbisubiremo, muri East Africa na Central African Community wigeze avuga Kagame ku mugaragaro. Mwibuke yuko ubwo president Kikwete yavuze muri African Union akavuga ko maybe ati yenda ahari Kagame akwiriye kuganira n'abamurwanya, nibwo yagiye i Rwanda aravuga ati nabwo ati kuvuga ngo jyewe nganire n'abantu na za FDLR n'abandi, ati ntuzamenya ikigo kubisa atawuhicyo mu Cyongereza arabivuze ati ntabwo uzamenya ikigo kubisa. Ariko uyu munsi Perezida Tshisekedi amaze iminsi ari consistent atunga urutoki aho ikibazo gituruka. Kagame ari kuri defensive buri munsi kuri media n'ahandi, kandi noneho ubu bwenge Tshisekedi yakoresheje kubanza agafatira mutego mukamashu Kagame, yari yaramuhaye amakontra yose za Lumumbashi, za Rwanda Air na hehe, yazifungiye icyarimwe. Biriya birombe bacukuraga baravuga ati no tusesha amasezerano mwongere mutangire bushyashya mukora amasezerano mashyashya atarimo guhungabanya umutekano, kandi ibyo Kagame ntashobora kubyemera ko ntabwo ashaka business iciye mu mucyo. Ni ibintu byo gushimira Tshisekedi usa naho kuri ubu ariwe noneho usigaye ariwe ugiye kuzana amahoro na kalme mu karere, kubera ko yashoboye nibura kuruta abandi bose gutunga agatoki ikibazo ndetse kakivuga uko cyakabaye. Ibyo mu Kinyarwanda bavuga ngo ni ukuvuga imbwa mu mazina yazo, ntiyaciye ku ruhande. Banyarwandakazi rero, reka nsoreze kuri iyi nkuru ya Liliane Mugabekazi. Nubwo navuze ko iyi nkuru ya Tshisekedi ariyo yagombye kuba ari inkuru ya ariyo nagombye kuba ariyo nkuru nyamukuru cyangwa se ariyo iriya nkuru yo muri Congo na Sadeke yagombye kuba nyamukuru, inkuru nyamukuru ni iyi ya Liliane Mugabekazi, niko nabyita. Kuko ibyabereye muri rubanza rwe cyangwa se ibya guhera afatwa kugeza arijya mu rubanza n'amahano mbere ariko yuko nza kuvuga kuri iyi nkuru, munyemerere mubanze mwumve gatoya tuyumve hamwe iyi audio cyangwa se iyi reportage yakozwe n'uyu munyamakuru wa Jaras Official, aho yavugaga kuri uru rubanza cyangwa se inkinamico. Erega bisigaye bingora no kugira ngo mvuge ngo ni imanza zahiye kuri aya makinamico muri Kangaroo Courts ndetse n'abariya bantu
bakini kina mico yo kwambara gowns ngo ni ngo ni ngo nabajije reka twumve iyo audio hanyuma tuze tuyiganire mu kanya se uregwa niba yiteguye kuburana avuga ko yiteguye bityo ihoranisha riratangira yahaye umwanya ubushinjacyaha kugira ngo buvuge cyangwa se bugire icyo buvuga ku cyo burega kuri uyu mugabekazi Lilian uhakana ibyaha nk'uko umushinja cyangwa se umucamanza yabivuze ubushinjacyaha nabwo bufata ijambo bugira byinshi busobanura bwahereye ku cyaha nyirizina imiterere y'icyaha aho cyakorewe nk'uko nari mbivuze nk'uko mwabibonye kuba ifoto ye yaragiye ku mbuga nkoranyambaga kuba yaragaragaye muri arena yambaye kuriya ibyo byose nibyo ubushinjacyaha bwashingiyeho ubushinjacyaha bwavuze ko bufite impamvu zikomeye zituma busabira uyu mukobwa gufungwa zimwe mu mpamvu bwatanze bwavuze ko kuba ifoto ye yarakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga ari kimwe mu byo byatuma bafunga uyu mukobwa by'agateganyo kugira ngo hatagira abandi bantu bazaba nkawe cyangwa se bazigana ibyo yakoze kuba mu kiganiro yagiranye na Isimbi TV we yaravuze ko yabikoze nk'uburenganzira bwe akumva ko nta kosa yakoze ndetse akavuga ko nta muco yishe ubushinjacyaha bwavuze ko ibi bigaragaza ko yabikoze yabitekereje ndetse bikaba binavuguruza ibyo yasubije abazwa na Ribu dore ko mu bugenzacyaha yari yasubije ko igipesu cy'ikote cyifunguye ari mu kirori we nta rundi ruhare yabigizemo umushinjacyaha yavuze ko iri kote naryo ubwaryo ari rigufi cyane ku buryo niyo riza kuba rifunze ritari kubuza imyanya y'ibanga kugaragara ashingiye rero ku ngingo ya 97 yasabiye uyu mugabekazi Lilian gufungwa by'agateganyo ngira ngo impamvu yatumye bakunzi b'ikiganiro cyacu bakunzi baraditemereka nongere mbaye ikaze noneho ngaruke njya kuri iki kibazo tutazuyaje ntabwo nshobora kubona uburyo nshobora gusobanura ibi iri fungwa ry'uyu mukobwa mwana umukobwa w'imyaka yavutse 98 no kuvuga ngo ari mu myaka 25 cyangwa 4 n'umwana w'umukobwa ukora akazi ko gucuruza ngo inzoga hariya kuri Kisimenti ibyo icyo mbivugiye bifite impamvu Kisimenti mu byibuke ko yari bahafunguye ejo bundi nyuma ya COVID bavuga ko abana bafite imyaka 4-5 ine ni mitoya cyane abana bafite imyaka ngo hejuru ya 12 baba hari abantu bamwe banywa mayoga bande bo bavumbya ibyo ku Rwanda habwa ari ikibazo cy'umuco igihe ntabwo byigeze mbabarire biba outrageous cyangwa se biba ari amahano kuri bo barahafungura bihakorerwa ni ibintu bibi barahafungura narabyumvise abamucije ubundi barabivugaga ariko iyi nkuru ntabwo nshobora kubona naho nyihera mu by'ukuri kuvugisha ukuri ntabwo nshobora kubona naho nyihera kuko ugiye kujya muri buri kintu cyose kigoramye kuri iyi nkuru ntabwo ushobora gukora ibiganiro yenda bitandukanye kandi yenda nzabigarukaho ariko reka mvuge bimwe byibanze cyangwa se bimwe mu ncamake icya mbere uyu mwana w'umukobwa yagiye muri concert muri arena cya kigirwamana bubatse cya Kagame ajyamo ngo ni yumuwitwa ngo Tesi wacurangaga narebye amafoto y'abari muri iyo concert ndabasabye namwe mwandike Tesi ni tena a na ye na che cyangwa se tena a na y na c murebe mushyire muri Google murebe amafoto ari muri ya concert yenda wavuga uti mukobwa we afite icyo yarushije abandi ariko abandi nabo urabona ko batari bikwije no kuvuga ngo igice kinini cy'urubyiruko ubu cyagombye kuba kiri muri gereza niba koko riri ari itegeko riri mu bitabo ngo ni itegeko ry'ijana na 40 na kangahe mu bitabo
mpanabyaha by'u Rwanda. Itegeko uko abanyamakuru barivuze baravuga ngo gukora ibintu, gukora ibintu mu ruhame by'urukoza soni. Yakoze ibintu biriya rero nabyo interpretation yabyo nta nubwo yumvikana. Gukora bisaba kugira ngo ugire ikintu wowe kiri wowe ubwawe mu cyongereza, yenda mu gifaransa, mu cyongereza sinzi ukuntu mu kinyarwanda nako nabivuga, ariko mu kinyarwanda mu rurimi rw'amategeko mu cyongereza babyita volition, ikintu gituma mbese ukora movement, volition, volition act, igikorwa gituma wowe bese kiri kigaragaza kuri mukora ikintu. Ntabwo kwambara ibintu ushobora kuvuga ngo yakoze ikintu ngo yakoreye ibintu nako mu ruhame, kuko biriya ubwabyo aho yanyuze hose ntabwo bigeze baguhanira. Aho yinjiye hari sécurité, ndibaza yenda ko na police yazere, kuko amategeko atangwa n'itegeko nshinga cyangwa mini n'abadepute ya inteko nshinga amategeko, ariko abayashyira mu bikorwa nyubahiriza itegeko ni executive arimo na police. Abo ngabo baba bazi itegeko rya bavuga bati ingingo iyi niyi hari uwayishe turamufunga. Ntabwo ariko byagenze hariya mu Rwanda. Iko byagenze kuri umwana w'umukobwa ngo yagiye kuri televiziyo cyangwa se YouTube TV yitwa Isimbi cyangwa se yitwa Isimbi, noneho bamubaza ku myenda yari yambaye mu gitaramo cyabaye hari kuri tariki 31 z'ukwezi kwa 7. Ntabwo ari igitaramo cyabaye sinzi 27 cyangwa se ariko ntabwo ari cyabaye uwo munsi, ntabwo ari bamufunze. Ahubwo bamufunze ari uko nyuma ngo yagiye kuri televiziyo cyangwa se kuri YouTube channel ya Isimbi akavuga yuko yarabyambaye ari uburenganzira bwe kubyambara. Aha kuba ari kuri YouTube channel yacu muraza kureba amafoto y'uwitwa Kasuku, nawe ni umwana n'umugabo n'umusore babandi radio na televiziyo y'u Rwanda yise Bihomora, ariko akaba yambaye ukuri hejuru, nta kintu kimwe yambaye, ariko ni umuhungu ntabwo ari umukobwa. Umunyamakuru yabaje police impamvu ibyo bireba abakobwa gusa kandi n'abahungu nabo biyambika uko, aravuga ati impamvu abakobwa tushobora tugomba kubarengera cyangwa se tukaproteja kurenza ati ni uko bafatwa ku ngufu. Uribaza iryo tegeko ntabwo ryanditswe? Ntabwo ibyo ni ikikwereka ko polisi ifata inzego cyangwa se ifata ibintu byose mu maboko yayo. Ni ukuvuga ngo yigira abashyiraho itegeko, aribo n'itegeko abariya nako mumbabarire inteko nshinga amategeko, bakigira abayabubahiriza, ibyo ni byo kazi bari bakwiye, bakigira noneho n'abajije abacamanza. Kuko iwunda handi polisi gufasha iravuga ati ingingo iyi n'iyi inyuranyije n'amategeko, mu gitabo cy'amategeko aha n'ibyaha nimero iyi n'iyi wishe, nicyo gitumye nguhagarika niyo mpamvu ngufunze. Noneho ibyo yamara kubikora ako kazi ke karangirira aho ngaho, ibindi bisigaye abiha ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha bukareba bakavuga bati koko nkurikije ibimenyetso mfite, nkurikije n'itegeko uko rivuga, uyu muntu ashobora kujya imbere y'urukiko. Hari na bamwe basubirayo batageze mu rukiko, ariko aho ni ahantu haba uruba haba inkiko nyankiko. Hari abantu bamwe basubira batiriwe bagera n'imbere y'urukiko, kubera ko ubushinjacyaha prosecution yasanze gufungwa n'ibimenyetso bigomba kwerekanwa imbere y'urukiko standard cyangwa se ibyo bagomba kumvisha umucamanza cyangwa urukiko ko iki cyaha koko cyakozwe kandi kigenderewe, uko criminal charges nyinshi zigomba kuba zirimo intent cyangwa ko zari zirimo umugambi. Yavuze ati birangoye kugira ngo nzakurikize urubanza, umushinjacyaha afite uburenganzira kuvuga ati izi manza ntabwo nzazikurikira. Mu Rwanda ntabwo ibyo ngibyo babizi, nta nubwo bikora, si uko batabyiza, ahubwo ni ukubera ko buri muntu wese aba areba ku jisho rya mugenzi we. Icya kabiri cyangwa se icya gatatu, umucamanza uriya mukobwa ageze imbere ubucamanza, reka mbabwire amahano yabaye muri ya rubanza. Umucamanza akavuga ngo tugiye kuburana ifungwa n'ifungurwa ryo kuri uru rubanza, muraza kwiyumvira cyangwa se mwamwiyumviye nako uyu mwana uyu musore wakoze reportage avuga ati
murebye amafoto y'aba bantu barahanga nange mbisubire mate murebye amafoto y'aba bantu barahanga mwakwibaza uburyo bo bacitse urukiko badafunzwe kubera ko nyina abana bakobwa bemwe bangana kuriya benshi bashobora kuba koko bambaye muri ubwo buryo leta y'u Rwanda ivuga ati biriya byari birenze cyangwa se nibyo ku expose imibiri yabo ariko rero mumbabarire mumbwire bamwe niba mujya mujya kuri rizera YouTube zo mu Rwanda mureba magambo y'urukoza soni mwumve ibintu bahavugira ibintu wowe uvuga ukavuga uti ibintu nago nshobora kubifunga kugira ngo umwana wanjye atazabyumva atazumva ko ibintu biri public biri mu Kinyarwanda ibintu by'ibishizi ibintu byema nange kuvuga ngo nabishizi bishitane cyangwa se ibintu bibi cyane utashobora kumva ko babyexpose ku bana bose bafite telefone mu Rwanda umubyeyi ashobora gusigira telefone umwana we kajya kuri YouTube akareba ibintu byose ashaka agasanga rimwe ibyo bintu nyandagaze biri kuri YouTube ibyo ntabwo byigeze byumvikana ko biri ari uburere bubi ari umuco ari bitanyiranyije n'umuco nyarwanda ubu nahoze nibaza ndavuga ni ubu bafunguye indi dossier nshyashya ku bashaka asylums mu bihugu by'i Burayi ndetse no muri Amerika gute kubera yuko ubu ni ukuvuga ngo abantu bambaye za bikini ku mazi abantu bambaye imyenda nkiriya bariho berekana imibiri yabo ubu babaye abagomba guhigwa mu Rwanda bamwe bashobora no kuza ahangaha muri Amerika bakavuga ati jyewe ndaziriye ifoto kandi rero bafite urugero rw'uko bafite n'uriya wundi bashyize ariko noneho si no kuvuga ngo baramufashe baranamufunga ahubwo nuko byabaye legitime ku buryo none ubushinjacyaha bwaremeye ngo iki ni cyaha gihanwa n'amategeko ubucamanza nabwo buravuga ati iki ntabwo ari icyaha ahubwo nshobora gufungura uyu munsi tugomba kubanza tukamenya niba wemere kuburana uri hanze mumbabarire mumbwire ntabwo nzi uburyo nshobora kubivugamo kugira ngo byumvikane ukuntu biri outrageous umwana w'umukobwa wambaye imyenda ngo ifite imyenge yendo wanje ndanje ntabwo nzi ko ashobora gusohoka mu nzu yambaye imyenda nkiriye ibyo ndabyumva uramutse uvuze uti iriya myenda ntikwiriye ariko kuba ngo ni criminel ni crime noneho reka tuvuge ko ibaye na crime reka nyemere ndetse yewe mbahe iyo full credit y'icyo kintu cyo cyaha cyo kuvuga ngo bareze bashize mu rukiko ijana na 123 birahanisha kira cyaha mubwire munsobanurire impamvu bariya ba judges ariko nibyo njya mvuga ni kwita umuntu ngo ni umucamanza nkuriya wari wicaye imbere y'igero ya rubanza rw'uriya mukobwa keretse ngiye nongeraho ni kuvuga ko ari kadahumeka z'aba judges cyangwa se bo muri kangaroo court akavuga ngo barimo baraburana ifunga n'ifungurwa ry'iki cyaha s'il vous plaît noneho kandi umucamanza ntiyavuge uwo munsi kuri uwo munsi ngo avuge ngo mfashe icyemezo uyu munsi yuko nsanze agomba kuburana afunzwe cyangwa se ari hanze akavuga ati ngiye kubireba nzagaruka ati urubanza ruzasomwa ku wa mbere nge icyo navanyemo nuko liberty mu Rwanda ubwisanzure n'ubwigenge mu Rwanda bw'umuntu ni zero ntacyo buvuze kuvuga ngo uyu mwana w'umukobwa ari hararyama ku isima arimo ari ku mapingu liberté ye yayivukijwe yabuvukije uburenganzira bwe cyangwa ubwisanzure bwe ikintu umuntu ufite akazi mwumvise ko afite ubucuruzi afite ntahari bugiye ntabwo ari buhunge kubera ko uru ntabwo ari urubanza rutuma wumva ko baza gufunga imyaka 20 nubwo yaba ari yo mezi 6 arimo kuvuga ngo niyo maximum umuntu ufite icyaha misdemeanor niko babyita ubundi mu rurimi rw'icyongereza mu byaha ngina misdemeanor charges ibyaha bihanishwa igihano kiri munsi y'umwaka umwe umushyiriyeho n'ibihano bidasanzwe byakabaye ari amafaranga y'ingurane ya yandi biti ingwate ariko kuvuga ngo njyewe mucamanza numvise argument zanyu mwababoya mwe
ngiye kubireba gusomwa ku rubanza bizaba lendi aba bacamanza nabyumvise ndavuga nti these are moron judges n'abantu badashobora kuba bafata icyemezo cy'icyaha ahubwo baravuga bati okay uyu mwana w'umukobwa icyaha yakoze ntabwo ari kimufungisha ibi tubibona buri munsi bishobora ko hari abantu bari inyuma yabyo reka tubanze tumenye bari inyuma y'iki cyaha kuko ni turamuka dufashe iki cyemezo cyo kumufungura kandi tutaza bamufungishije ibyaha nk'ibi ntabwo ari ibyaha bavuga ko ni byinshi biruzi kuri internet mujye muri YouTube murareba birahari byinshi cyane noneho bakavuga bati reka tubanze duhamagare wirirwa gasana tubanze duhamagare muri ransenyema tumenye niba koko uyu muntu ashobora gufungurwa ariko media nazo ubwazo zisa n'izaciye ruya rubanza abantu aba muri muntu wese yiciye rubanza nta kintu kibabaje nko kumva bavuga ngo umucamanza umu prosecutor umushinjacyaha avuga ngo umukobwa yaravuze ngo no ku ikoti rye ryabaye ngo igifungo cyafungutse ngo atabizi ngo ntabwo ari byo kuko ngo ni ikoti ryari rigufi cyane ngo niyo ryari kuba rifunze ngo imyanya ye ngo yibanga ngo yari kugaragara ndabyemera ko bishoboka yendereka nemere ko byanditse mu bitabo by'amategeko noneho amategeko yubahirizwe mu buryo bungana buri muntu wese amategeko amurebe ubu rero mu minsi iri imbere nta bikini nta byabandi byo gusomanira muri yenda muri restaurant boite se bagiye kujya bagenda bambaye za burka cyangwa se bambaye bya bikanzu bigenda bya les mois balayer bagiye kujya bagenda bari bahishe mu maso ntabwo nzi umuco nyarwanda bavuga uwari ese wundi ababaye mu Rwanda kera mu myaka ya kera umuco nyarwanda wa kera ko giye amafoto njye abona hariya yanditswe ari mu bitabo ko nabonaga bambaye amabera ari hanze ibintu byose biri hanze bashyize utuntu tumeze nk'utwatsi hejuru y'iminyanya ndangagitsina zabo ibyo bavuga by'umuco ni umuco wa rya cyangwa umuco wa FPL ariko none nsoreze kuri iki kintu kandi nicyo nsorezaho mu Rwanda ubutegetsi bufata abantu bugasenya amazu y'abantu badafite aho bakumugaragara uno muco nyarwanda bakagira batya bakamanika amashuka muri gereza bakanigiramwe abantu uno muco nyarwanda bagafata abantu bagavuga ko bagiye kubafunga barangiza bakabashyira mu tufuka muri Kongo bitaho n'utubwega cyangwa se turiya tufuka twa 50 kg bakabajugunya mu mazi ya Rweru ubwo ni umuco nyarwanda uwo niwo muco bavuga uwo niwo muco ibintu byo kujya bicira abantu kumugaragaro uwo ni umuco icyo nicyo ni uwo ni umuco kuki bo batawamagana iyo kumva umukuru w'igihugu naweze mvugana n'umuntu mukara avuga ati ko numva abantu bavuga ngo umuco Kagame araza akajya muri parlement akavuga ati nzabica ku manywa y'ihangu ashyita abantu imyanda ngo imyanda ngo desh ibintu bivuye ngo mu bintu abantu babari uwo ni umuco none ureke no kuba umuco nyarwanda umuco uri uvugwa na perezida w'igihugu igihe amategeko mudashobora kuyakurikiza mu buryo bumwe ku bantu bose nariya yandi mu gihorere ariko uyu mwana w'umukobwa waba ushyigikiye iriya myenda cyangwa iriya myambaro yaba utayishyigikiye iyi harsh punishment cyangwa se uburyo bwo guhana wihanukira ibihano nk'ibi ngibi ariko ntibibe no kuvuga uti turaguha fine cyangwa se ibintu ntabwo byemewe mu mategeko cyangwa se turagufunze uzagaruke mu rukiko ku itariki iyi ukavuga ngo araburana ifunga nifungurwa ngo ubwo umucamanza akazagaruka ejo wundi kwa mbere avuga ngo reka turebe niba koko tuzamushyira muri gereza iminsi 30 mu gihe ku rubanza rudusegeye ku rubanza rutangira nyirizina ku bintu ngo mwabonye ari uko isimbi yabivuze yanyuze henshi bamane kwanyu baramubonaga yene nabo bagenda bamukurikira bamushungereye abasirikare bamusatse mbere yuko yinjira muri sale kuko ndabizi ko murabikora cyangwa se abasekirite nta muntu n'umwe wigeze uvuga ati iki ni icyaha gihanirwa n'amategeko kubera ko bazi ko hari abandi benshi babikoze batabihaniwe iki nta gihugu kirimo ubutabera bwo ntibubamo nabwitaga ubucamanza nabwo ndasanga ari uguharabika ubucamanza kuko byaba ari ukwita ubucamanza izina ribi ni kangaroo
kandi barabyerekanye nibaza nk'uru rubyiruko icyo rubona cyangwa se icyo abantu bavuga bati urugo nibwo butabera buri mu Rwanda nongere mbigarukeho nabwo jyewe iriya myambaro ishobora kuba mu nzu yanjye ntibishoboka ariko uriya n'umwana mukobwa ufite imyaka 25 niwe wayisohokanye niba afunzwe kuko iryo tegeko rikaba mu bitabo by'amategeko y'u Rwanda yes nafatwe afungwe none ko nako yambiko amapingu nibarangize bamuhe citation bamubwire bati uzitaba urukiko ibinyuranyije n'itegekinini umuntu wambaye imyenda uravuga ngo ntashobora kuburana ariwe mu rugo afite ubucuruzi afite akazi warafunguye gisimenti arabana bafite imyaka 14 12 barimo banywa mayoga barayenda bicuruza iryo joro munyandikiye message arambwira ati amavunja asigaye ahandurwa na groupe muri Musanze benshi cyane bahandura imvunja ntabwo nabonye uburyo iyo audio nyimashyiriraho ariko imvunja ibyo ntibashobora kubishyiramo imbaraga bigize abantu b'umuco bigize abantu babaproteja urubyiruko kandi mu byukuri bafite ibindi bagendereye reka nongere nshimira abo twabanye mwese muri ikiganiro nongere bararikire gukomeza gukurikira ibiganiro byacu nubwo gahunda zanjye ari za kuwa kabiri no kuwa kane ariko haramutse ari impamvu yatuma tugaruka muri studio kubera impamvu zihutirwa murabizi ko igihe cyose ni byiza kwiyandikisha kugira ngo muzajye mumenyeshwa ibiganiro bishyashya mwakumwe nanjye turashimye Jean Paul mu kiganiro uyu munsi rero naho ubutaha mugire ibihe byiza aho muri hose.